abari kugororerwa Iwawa ni benshi cyane kandi baratanga icyizere cy'uko ubuzima bwabo bwahindutse bategereje kuba kejo habo heza. Yangton turakwakiri. Murakoze cyane kuba mwaje. Welcome kabisa. Thank you so much. Amakuru yawe ni meza, ni meza kubibona nawe, ni meza aruta ayashize. Ndakiye kumaze meza ngaha. Ahangaha mamaze meza 9. Amezi 9 umwaka uri hafi kuzura, ubuzima bumeze bute? Hano ubuzima ni change. Ubuzima ni ubuzima, ni kwa kundi uvuga uti ese ibi byabagaye kuki ntaciye hano kugira ngo mpinduke hakiri kare bifashe kunya ngo nsaze nze guhinduka hano. Ariko ubuzima ni neza, ubuzima ni isomo, ni ishuri ubu ngubu. Ako Yangton waje ahangaha ugeze ku ruhe rwego? Ahangaha nari ngeze ku rwego rwo gukoresha ikiyobyabwenge cya heroin mu Rwanda bakunda kwita mugo. Iyo wageze kuri iyo status uba wageze kure cyane. Nangeze ahantu ho kugurisha ibintu byose, nangeze ahantu nta trust narengisigaranye muri famiye, nangeze ahantu society icyo kiguhita kikwizera. Ubugeze handi wenda ukishaka usa neza mu bantu, ariko mu ndani wowe waraboze wararangiye. So niho byari bigeze biba ngombwa ko mfata iyi trip, kandi iyi trip yamfashije mu buzima. Ni wowe wizanye cyangwa hari abagize? Ngo benshi hano ntago bapfa kwizana. Ahangaha ntago ubura akantu ugwamo, ariko kubera Imana ishyiraho ka kaboko kugira ngo ujye mu mabuso handi bafunga cyane, igafata chance yo kugukunda na leta y'umubyeyi idukunda ntigufunge, kuko ntabwo ufite ikibazo cyo gufunga, ahubwo ufite ikibazo cya rehabilitation, ufite ikibazo cyo guhinduka. Turacyakwizeye bya rehab, wijya muri mabuso, wifungwa muri mageragere bya rehabilitation, aho kugira ngo ufunge ujye mu bajura ubarirwe mu bicanyi, jya ahangaha wige. So urumva rero niryo tandukaniro, niryo somo umuntu akura mu buzima. Ubona ibiyobyabwenge byaragombeje ibintu bingana iki, cyangwa se bifite agaciro kangana gute? Ibiyobyabwenge uhomba byose. Seriously, niko umuntu abantu batabyumva, ariko iyo ubikoresheje ushida kuri wowe ubumwe. Nahombye trust ya societe, trust ya famiye, trust muri public, ugasa nabi ibiro urabita, urumva usigara urubumwe. Nta kintu usigarana, urumva ubu n'igihe igihe kiragira kigatakara, kuko ntabwo kigarura, ntabwo kigishobora kugaruka. So urumva n'igihe kirazamo byose urabitakaza, ugasigara urubumwe, urumva utakaza byose basically, niko navuga. Umaze kwiyongera ibiro biranagaragara? Ubundi muri siporo nyinshi ahubwo nigeze kuba munini cyane. Ejo bundi Adriaza hano nari ndi munini cyane, ubwo ntatangiye siporo icyo gihe. Nari mfite akazi hano, tugira n'amajobu turakora. Nari mfite akazi muri restaurant, ubwo tute restaurant mu kikoni kugaburira abanyeshuri. So urumva icyo gihe nari munini, ubwo ntatangiye siporo, ariko ubu nyine bisa neza kurusha cyagiye nkiri mu gihugu. Muri restaurant ubuhembwa cyangwa bimeze bite? Nyine ni isomo, tu byose ni amasomo, nta mafaranga aba hano, ni ukugira ngo wige tu. Ni ukwiga kubana, kuba gucisha bugufiya, ukabana n'abantu bose. Turi abanyeshuri benshi, sumva kamere ziratandukanye. So wigana iryo somo ryo kugira ngo abo bantu nibakuze imbere, se urabitwaramo gute, ese urayobora ikikoni gute, urayobora lunch gute, cafeteria urayobora gute. So ni ibintu nk'ibyo ngibyo nabyo biza mu isomo. Wowe inshingano zawe zarize? Zari guseriva, zari kuyobora igikoni? Nari chef de cuisine, kapita w'igikoni. Njye wari uyoboye kuba seriva, njye wari uyoboye amagarama aza nari busohoke n'abanyeshuri ko bari burye. Nabyo ni byiza cyane kuba waraje kandi ukagirirwa icyizere. Ni byiza cyane, ndashima Imana. Wamenyekanye cyane mu ndirimbo Amahoro, wenda waririmbanye na Gaby, nubwo hari izindi wakoze uba muri Son Church n'iki, ariko kuba waragaragaye muri indirimbo ya gospel ikanakundwa cyane, wanekwanye n'umuhanzi nka Gaby nkuriya, ntabwo ugiyumva ko wenda wamudisappointinze? Gaby we namudisappointinze cyane, ariko at the same time Gaby turaziranye nk'umukristo orishinari, ni umuntu unyumva. We umubaje nawe yambwiye ati wari ubikeneye aho hantu wari uhakeneye, kuko ntabwo nari kuba two people at the same time. Ushaka kuba two face, ukaba umwana mwiza ahangaga kujya inyuma ugakoresha drugs, which hari ababikora. Ariko njyewe byabaye ngombwa yuko kugira ngo nze hano, kandi na Gaby nawe tuvuganye right now, yambwira ati it's okay, nta kibazo, rangiza ishuri. Disappointment yo ntibura, kuko na famiye yarabaye disappointed n'igihugu na Gaby nawe akazamo. Ariko ubungubu at this point naho nzi n'ubuzima aho ngeze no mu mind mentality mfite, yambwira ati it's okay, aho ngaho nta kibazo, upfa kuva uva aho ngaho uzi ibyo urimo. Wagiye kuza wenda mukivugana mukiganira
wari ubanye ute nawe at the time Gaby is my mentor niko mwita mu mentor yanjye aranyigisha cyane n'umwarimu kuri njyewe Gaby twaravuganaga kuri chat ariko publicly nago nashaka kutubonaga ntago nasaga neza ntago nagasaga nka yang tone yarazi nari narahindutse urumva kandi nawe urumva ko time yagendaga yendaga aba azamuka muri industry akura mu muziki we urumva kumufatisha byari byabaye birebire of course phone numbers nizibura ariko kugira ngo duhure pause ntago yarakinyizera ntago yambonaga nka wa muntu twahuye tujikora iri ndirimbo kandi sinamurenganya kandi nagomba guhinduka nawe yarabizi so ahari hose I apologize ariko it's okay yeah uretse kumusema bazi ndiki kindi wamubwira courage kandi akomeza nsengere kuko nubundi arasenga aransengera akomeza nsengere everything's okay ibintu byose nta kibazo na mahoro ko uriya Gaby agira umutima mwiza no umuntu bavuga ngo how are you umeze ute bimeze bitaho ngaho I'm worried don't worry nta kibazo nabwiye ati nta kibazo ubu ngubu njyewe nansengere gusa mve ahangaha nshobora kuko icyo nshaka ndakizi icyo nshakaho ni ukubwiriza ni ukukora ubutumwa bw'imana nka butanganya byo kuko twabiganiriyeho cyane kandi noneho nshobora kumwizeza yuko nshobora kugerageza icyo yashakaga Youngton ubwo uravangaho uhita usubira mu muziki ariko wa gospel umuziki wa gospel kuko mfite n'indirimbo nagiye nandikira hanyinshi zijyanye no guhinduka zijyanye no kwigisha urubyiruko uko bareka bino bintu twagerageje dusanga bivamo ingaru mbi cyane cyangwa no kwigisha abana guhinduka cyangwa gukorana na ministeri zitandukanye z'abantu bigisha kureka ibiyobyabwenge special like NRS izi zose zizi hano aba ministeri zitandukanye ndashaka gukora music yo guhindura abantu you know na gospel nayo ishobora kuzamo kuko ndumva ntashaka gukora ya muziki ibwira ngo ugende ujye kunywa byeri ugende ujye gusara ndumva iyo ngiyo narayikoze ihagije ubu ndashaka gukora positive music kandi na gospel nayo iza muri positive ubona ka byeri ntabwo uzongera gusomaho kuri byeri byo nshobora kuba nta gahunda mfite ya byeri ntabwo uzi ukuntu future bimeze ariko nta gahunda mfite yo gutekereza ibya byeri ubu ngubu ndashaka kugira ngo mbe focus nkumbuye amata ndayanywa ariko nshaka kugira ngo mbe umuntu w'amata nkuyiwe agashyushyu umuntu umwe agashyushyu umwe aka orange ni ibintu ntakoze ndashaka gukora ibintu ntakoze ubundi so urumva byeri rero nshaka kuba atari ibintu byanjye kuko na message nshaka gutanga ntago yajyana n'akabari simvuze ko ntazahagera nshaka kuhagera gusuza abantu kugira ngo uterekane ko wiriye wahindutse wakuze wasaba wabaye umuntu urenze oya wahagera ugasuza abantu ariko ntubereka ya image bari basanzwe bakuziho Youngton ntago uri umwana urakuze uteganye no kuvuga uti reka numve no mu busore ndushinge kuba mu rusore uko mbona ndumupapa ndumupapa mfite umuhungu w'imyaka 18 muri Amerika I miss you boy arabizi nawe mfite n'umwana w'imyaka 2 urumva rero nabyo birimo si ibintu ndi focus yo kugira ngo nkora ku kanya nshobora gutegerezaho gato kugira ngo mbanze niyubaka ubwanjye mbanze nkore ubuzima bwanjye mbere yuko ntekereza gufata ubundi buzima mbanze nite kuri bano bana banjye batoya ko nshima Imana ko yanabampaye kera so nabyo bishobora kuzamo ariko ntabwo byaza nonangaha ubungubu ugiye kuva ahangaha haracyariho iminsi ariko nuhava ni izihe ngamba ufite zo kugira ngo ibi bintu ntibizongere ahangaha ndashaka kuba focus mu bindi bintu ndashaka kuba kufokusinga mu bindi bintu bitari ibindi by'ibiyobyabwenge hano hari ishuri ndi kwiga ubuhinzi n'ubworozi hari business nshaka gukora hanze yo korora ingurube nari naratangiye ariko kubera drugs sinabigiyemo neza kuko nta mafaranga nayo yakushyiraga ahandi hantu aho kuyamwashyira muri business ahano niho bakwigisha ubuhinzi n'ubworozi bakwigisha imyuga utandukanye wabibonye kubaza ubudozi ariko ndashaka kwiga ubuhinzi n'ubworozi kuko nicyo nshaka gukora kandi Iwawa yampaye opportunity nyinshi cyane impana opportunity yo guhura na boss wanjye muri Tigo twakoranaga witwa Chantal nawe uri hano ubu ngubu ari gukorera muri MTN yampromisinze ko nshobora gutashya ngomba kumureba urumva opportunity zagiye ziza zitandukanye kubera Iwawa nshobora kubanza nkakora akazi mbere yuko njya muri music nkiyubaka ubwanjye mbere yuko ntangira kujya muri music okay gira inama urubyiruko rucyumva ko ibiyobyabwenge ari ibintu byiza hayi gira icyo ubabwira icyo nabwira urubyiruko
it's not too late to stop. Niyo kampanye dufite not too late to stop. It's not too late. Ushobora kwihagarika utari wagera kure. Kuko urumva ko bifata undi ni ibintu bibiri bivamo muri ibi bya drugs imyitwariro mibi. Ushobora gupfa urupfu rwo ni garanti nabyo ruzamo no gufungwa burundu. Ugahora muri ya circle yo kuguma mu mashene ho rufungwa ho muri prison mu magereza so wahagarika hakirikare mbere yuko utangira kubona ibyo ngibyo twe twagize imana tuza muri rehab rehabilitation imana yadukizaho akaboko kuti oya sinkujyanye hehe muri gereza oya urupfu oya buretse gatoya ja rehabilitation uhinduke turebe ne wagerageza nanone so buretse kugira ngo uje rehab wabikoze ukabihindukira mu rugo ko twebwe nta kizima twakuyemo so niyo nama nagira urubyiruko bihagarika kirikare kuko numero watwo bimeze kose ntago uri kubeshya abantu niwe wibeshya ubikora uzi ko wende uri kubeshya abantu cyangwa mama wawe cyangwa ababyeyi oya niwe uri kubeshya uri kwibeshya so hagarika kirikare nibyo niyo nama nabagira murakoze cyane thank you so much.